Nanjye ngwino nsohoze, sibyo se? Ngwino mpobere. Reka da. Arya amasaha yuje uzana amahaho ngo tuvuge ngo nibura wagiye gupagasa. Uriya ni nayo mpamvu nagusuzuguraga mu kabari, hanguriye imbwa, kubera ko nabona numvaga n'ubundi ibyangombwa by'ububwo byujuje. Njyewe mfite umukobwa mwiza w'icyakaka, nino barabizi, Joyce, Joyce. Kiriya ni cyinshi pe. Oya man, kimwe ntabwo ari Wese man. cyinshi. Basi basi, ngiye wankunda basi. Nta kundi nyine, uretse Imana yo mu ijuru, niyo yonyine izabikemura. Ah, sawa, reka nze njye muri dushe nitegure vuba, ndaje. Mubwire ko mpari, ndahari, nta hantu nagiye. Hoya, mu rugo ntahaze, ko hari akana nyine ko mu cyaro gahari, ubwo turagera ahandi tujya. Sawa. Niba Urakakubaha, agaca bugufi imbere y'umugabo. Gusa si zanzaratira. Oya, njye ntanga imiti itari inzaratsi. Umuntu yambaye imyenda nk'iy'impinja. Wenda se ubwo urabona yanjyamo ari iy'impinja? Buriya rero mana we, wankoreye. Rega umutima wanjye urakomeye. Mana, ukuntu nari nzengerejwe byo byonyine ni Urumva? Imana ibizi. Niko mukecuru, urugo rwanjye mwarwigabije muvuga ibintu by'ibitagaragasi. Vira mu rugo, vira mu rugo! Uratinyuka ukazana, urabona, utinyuka ukazana ibintu nk'ibyo byo. Haguruka, haguruka mukecuru, haguruka, haguruka, haguruka! Vira ahangaha, vira ahangaha! Nkibaza ngo umugore wanjye amaze iminsi afite ibintu by'imyumvire bya nta kigenda, naho kumva waje kwicara ahangaha aguteze amatwi. Vira ahangaha, genda, ihute, mvira mu rugo rwanjye! Ubu umukecuru nk'uyu nguyu aba yaje akakubeshya, warangiza ugakomeza uzana ibintu. Uyu mubyeyi nta Oya, genda, mvira iwanjye, mvira iwanjye, genda! Ndakwirukanye, mvira mu rugo. Mama wacu. Wowe mama wanyu, mama wanyu, mama wanyu wahe? Ni mama wacu. Ngaho ndebe rw'imiti, Nta rw'imibu, kibazo rw'ibiki cye. n'ibiki. Narakubwiye, ibi bintu wishizemo, ibi bintu wishizemo. Reka Kandi nkubwire wa reka mugabo nkubwire. we, nta kibi cye. Mama nta Jo, mama ribi Jo, cye. rwose ibi bintu simbishaka, ibi bintu simbishaka hano iwanjye rwose. Ni ukuri, reka, nta ribi rye, nta ribi rye. Ayayayayaya, buno bushyuhe uri kubwumva? Sunda, wigeze ukingura amadirishya ra? Si ubundi ubuzi iyo biva n'iyo bijya. Ah, bundi ubwo uri mu biki aka kanya uvuye mu cyaro? Ibyo urabizi? Ubushyuhe, ko buno bushyuhe nta nubwo bworoshye. Ubu ibyo ni ibiki? Ni ibikira ubwo gukora nabwo buba buboshye abantu. Korera. Ariko sha, bite byawe? Akanya urimo urarengwa. Ariko se Sami, nkubaze. Iki? Kanzi mbanze nkurangize. Oya, kuramo vuba, buno buntu buba bwamboshye. Aho ubu bushyuhe buri kukumva ra? Gusa ubundi ubwo no gukuramo kora bikunaniye. Umuntu yambaye imyenda nk'iy'impinja. Wenda se ubwo urabona yanjyamo ari iy'impinja? Wumva byibuze. Ushaka kumbaza iki se? Ni iki? Niko byari. Nibyo rero bababwira, mbega abatipe, mbega abatipe, dore umurimo. Wasimbyitayeho. Ah, tusha. Meze bite? Sawa ni sawa. None se ese ko utari kongerera ngo ni bwa buceri mwana? Nzi ibyo nakubwiye nubizi. Ngirira vuba mwana, ngirira rwose ubume, dore biranze bimeze nabi. Wayizanye se? Cyagiye sinayiguhaye mani, ukambwira ngo uransigaramo tungahe? Mani bwa buceri waransigaye. Yayindi ariko rero nakubwira ngo nawe yizane. Ubu nakagombye kuyakwishyurira rimwe n'iriya nawe yizanye ukayishyikiriza mu Urashaka kumaraho amatungo wapi? Kandi ubu wishyura ingwa buceri. Banza urangize diri z'ibyo ngibyo nabyo tuzareba, nzaza. Ubwo uzaza kunyihigira nta mafaranga mfite. Menya n'ubu bushyuhe bwose ariho nabukuye. Bari kuguhamagara. Mbega umuriro ngo turahatwika. Ese ninde kandi? Wi, ninde? Wa mutipe? Uwo ngo ndamuzi asanzwe ari umukiriya wanjye gukoma. Yari yaragiye heza. Oya numuncisha y'icyo kiraka ntabwo cyacika we. Ubwo se urumva cyacika nkaba ndi i Kigali nkora iki? Sawa reka nze njye muri dushe nitegure vuba ndaje. Mubwire ko mpari, ndahari nta hantu nagiye. Hoya mu rugo ntahaze ko hari akana nyine ko mu cyaro gahari. Ubwo turagira ahandi tujya. Sawa. Niba numvise neza abakiriya nabi. Oya nta by'abakiriya. Ni inshuti yanjye nyine, ni inshuti zanjye nyine zimpamagaye ngo tujye gutarama. Gutarama aho urabizi. N'abakiriya bihurira. Inshuti n'abakiriya. Inshuti n'abakiriya harekora umwana. Kanigire dushe usigare muri ibyo bya inshuti n'abakiriya. Si ibyo ngibyo wabivamo. Aha, byaba mbarirwa. Yavuze ko bizi iyo nakenywe ko waba wicaye hariya ndaje nyaguhe. Hasi uri mu mibare? Eba ndi mu mibare, hano ibintu biba bikaze wa mwana we. Yame ndi kwihuta, hari umuntu mfitanye nawe gahunda. Ahubwo sinzi, ahubwo ngirira vuba mwana, ngirira vuba. Reka nze. Ababyeyi babyaye bakobwa bakonze ntabwo byo ntibikiye. Nuko se mukuru ni ubusa n'ibingibi dutunze hano mu rugo. Iyi myambarire ifite ariko se ni ibiki madamu? Oya ibingibi bifite ikintu bisura muri uru rugo. Ese ubwo ikintu kigwagukije ni uko uyu yiviriye muri shato yiwe ameze gutya. Umugore wawe ashobora kuba se warebye imyambarire. Uyu ni umuco nyarwanda. Bidasanzwe se? Ibingibi babikora nta bandi bantu. Ndetse ubu ikibazo cy'ubundi iki? Kubinyereka ndi nyir'urugo. Muzanira gace se mwana. Allo? Uri? Wahageze? Injira ntari. Aho bagire vuba. Oya ubu si ikibazo kirimo ni iki? Ubishyigikiye muhagurukane mujyane. Abagabo barabona. Ndabwira. None se? Mujyane. Ndabona bifite inkurikizi yindi kuza kunyereka gutya. Oya. Oya ariko. Reka umukobwa w'umunyarwanda. Simbyita. We ntabwo uzi ibibazo mbona. Reka meze bitera. Uraba neza. Meze neza. Bite se? Meze ute se? Meze neza. Ni karibu se. Ni karibu kabisa. Ni karibu cyane turisanga. Meze neza. Shamba n'umundege ngiye cyose mba murameze neza. Mfite ubwiza noneho burenze pe. Pe. Reka reka. Cyakoze. Maho nagenze hose. Muri uru Rwanda. None ikibazo bigutwaye. Yakagombye kubikora ari we wenyine uhari. Ntaze kubinyereka duhari turimo dupanga iby'urugo rwacu. None se ikibazo oya. Mwijyanire. Tubwize ukuri. Oya njyewe ndavuze ngo ni mwijyanire. Ikibazo ni iki? Aha, se wamuzanya aha. Se wamuzanya aha. Ntabwo mbizi bo wigendeye. None se washaka kumunshingira? Ibyo mvuze ni ibyo. Oya mbwize ukuri. Nese uramushingira? Iryo ni ryo mvuze ni ry'umunyarwanda. Ni ibiki mwakagira Imana? Mva mada. Oya nawe udatuma niyemera pe. Sha Thierry yararakize. Ukunda umukobwa mwiza nk'uyu nguyu koko akamwitesha. Reka reka ibya Thierry tujye tubireka, Thierry yaragiye kandi yagiye n'ibyo byose. Hari igihe uhita unyibutsa akantu. None se shu, ikibazo cyanjye warakirengagije, ni ngombwa ngo nirirwe nongera gusubiramo se? Sheri ugira ikibazo cyakemutse. Yego. Jyewe Gabi kanshyire hasi. Si 50? 50 yonyine turebe. Aruzuye. Umva aruzuye pe, cyazuye wanjye. Cyake. Mushuti wanjye rwose. Amafaranga. Niko, umva sha. Umva wowe. Manye. Bite bya manyinya biki? Umva mubwire wowe. Wazaga kunshaka kubera aka gakobwa. Si undi umusaza w'undi ni uwahe? Undi ni uwahe? Nkubwire wa mwana we. N'abana nawe ugiye kubanduranya, urabona abana batikundanira. Umva nkubwire wa mwana. Reka tukigera tugafunga kino gisaza niko cyane. Abakobwa umva nkubwire.